ushinzwe ubutaka inyarurembo yavuye ku izima yemeza guhindura imitangire ya serivisi. Hagati amakimbirane ya Mutesi n'abavandimwe baragenda afata indi ntera. Nurunana. Ariko mana yanjye kuko. Hewewe. Reka nkubwire ikintu kimwe mute. Urambwira se urambwira iki? Murakomeza kunyuma uburenganzira bwanjye asiki. Umva se nyine. Guhera nona. Fata ibyahe byose ugende utangira kuba muri kari akazu kabagamo inkoko n'ihene tukizifite. Urumva? Kare yatwabikagamo ikoresho bishaje. Vuba vuba. Ngo ki Felicia? Genda ubari uzajya uba. Nta ugishobeye kwihanganira uwo muntu uko wawe. Ariko mana, aka nagahinda koko. Bigeze naho mezwa nkohereza kwa mukiraro kihene. Fashwe nk'umunyamahanga mu rugo iwacu kwa data na mama. Ariko se wundi mute. Nene nicaje cyari ko none ureka nange mvuge pe. Wowe ubona ntaho ubangamye. Ndabangamye kwera uburwayi bwa fistile mfite Beni. Sha. Icoca kirengwagaho ko ari ku wundi karahandurika koko. Mbese yaba ari wowe byabayeho ra. Nge si icyo mvuga ariko mute. Ahubwo icyo mvuga ni ukukubwira kuki wikunda. Yego ra. Nge se nikundane. None si uyu musaza wacu akubwira ati dore ufite amafaranga. Yafatiweho gura isabune ukabyanga. Ahubwo ugahora ushaka gufata amasabune y'ibuntu muri botike. Ubona atari ugushaka kwikubira koko. Ye. Ngaho nimumvire yindi imwe rero nababwira iki. Cyangwa reka nkugire inama nziza mute. Ayo mafaranga wiziritseho yazane tuyashyire muri butike. Yegora. Nibyo. Tuyaranguze none niba ushaka amasabune cyangwa ufata ibindi bintu muri butike bive mu nyungu nibura y'ayo mafaranga. Ubu nsura komeza kuyibikaho kubera iki. Noneho buri wese najya abona amafaranga ajya yibikaho. Nibyo ushaka? Mumbabarire cyane Beni. Amafaranga yanjye n'ayanjye. Mbese ko numva ariyo yawe ubije amahoro murabona amafaranga yanjye ari menshi ku buryo mutatuza mutayabonyera. Okay. Ndumva byakaze. Reka mbe nigera yari ku gasantere kwiyogoshesha. Urumva? Mute, nsanga bafashe umwanzuro. Umwanzuro se nyabaki Felicia. Urahitamo kimwe. Kwemera kuyatanga cyangwa ukajya wishyura icyo ufashe muri butiki. Bitari ibyo rero, ufata ibyawe byose nsanga mukiye muri kari akazu. None se ntawageze hano mu rugo mujye. Ariko urambaza ndi mama. Cedric. Cedric agera aha? Nyera iwawe se mama? Umwana yaraye aje iwanjye nijoro. Arongera araryama. Ariko muri iki gitondo nabyutse kare rwose. Ubanza ari nka saa kumi n'ebyiri zari zitari zanagera. Nsanga umwana yagiye kera. None se mama niho yagiye yagendeye noneho? Reka da. None mu kanya ngiye kureba amasafuriya yanjye aho nayabikaga ngo nyasukure nsanga ntayahari. Ubwo se Cedric wayibye mama? Niwe rwose. Nta wundi washobora kuza kwinjira hano muza agatwara amasafuriya. Ayo masafuriya ejo yarahari. None se urumva yagiye. Ariko nyamara narakubwiye mama. Narakubwiye ni Cedric afite abademoni urabihakana. Se nakubwiye ngo umubwire agaruke mu rugo ukavuga ngo reka nawe ubugerageza. Ngaho rude nawe arakweretse. Ariko se buri uriya mwana tuzamugira dute koko mugihe. Mududu sinari ko mpamagaye mu kabyarame. Wasanga batamufatanye amasafuriya. Mbere ibyo ni biba amaraso mama. Mbere ibyo ni biba amaraso. Alo? Mugihe waramutse. Mwaramutse neza mudugu. Yego niko ye. Karame. Ndagira ngo nkurarikire inama iza kuba nyuma ya saa sita. Aho inama y'akagari isanzwe ibera. Maze muyitabire. Irabivuga ku biki se Rufo? Ni ku bibazo bifitanye isano n'imitangire ya serivisi y'ubutaka. Iyo nama irakoreshwa na Land Manager. Niuza kuyiyobora. Yo si nyisiba rwose. Uzi ko ikibazo mfite muri serivisi y'ubutaka kimaze igihe batari bakinkemurira. Yego nyirabazungu. Harya tunyuze hano werekeza hehe? Aha, ngiye mu nama. Nama? He. Nama nyabaki. Ni cya kibina cyanyu se? Hoye. Ahubwo se wowe ntuzi ko mu kanya nyuma ya saa sita hari inama? Reka da. Ese wababitera? Ntayo nzi nuko. Hari inama y'abaturage mu rwego rw'akagari ngo baraza kudusobanura ibijyanye n'ubutaka. Reka. Ntabwo wabyumvise. Iyo nama ko ari ingirakamaro di. Ehe. Ariko uzi ukuntu hari abantu bafite ibibazo by'ubutaka bwabo? Benshi cyane. Ugasanga barahora basiragira kwa Randi hagashira igihe kitari gikeya, ibibazo byabo bitarakemuka. Ye. Ngo wa wundi wo ku murenge ushinzwe iby'ubutaka ngo arabahari. Reka. Ubanza hari ari nawe uri buyobore iyo nama ma. Reka nyabazungu. Reka nze nanjye nitegure noneho tujyane muri iyo nama. Ngaho se ngwino tujyane ma. Rwose reka ngerageze. Mbese wari ubizi nyabazu? Ibiki se?
Ikoresha inkwi nkeye kandi ntisohora ibyotsi byinshi. Niyo wambwiraga igitangaza cyane rwose ko ari byiza se wa imbabura irondereza inkwi nta kwisa rwose. Yego ko n'ukuri ahubwo gira uti kagabanya n'ibyotsi aho da uzi ukuntu burya ngo imyotsi iri mujyangiza ikirere dingo igatera indwara. So ko se ndumva icyari kimwe mu bisubizo byo kubungabunga ibidukikije rwose. Yego urabyumva nawe rero ko ziriya mbabura zikoresha inkwi nkeya zituma abantu badakomeza gutema amashyamba cyane ugasanga ibiti biragabanyutse. Ariko nibyo wa rwose niko bikwiye. Muraho yemwe yemwe aba hano muraho. Ariko nduva umuntu usuhuza arangwe yemwe ye muraho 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 neza ye nimukomeze nimukomeze ye muraho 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 neza yewe ndabona ubonye n'umushyitsi da muraho ko nabamenye se wa mugabo we nitwa Pascal n'ubundi ntabwo nzi. Yego uragenzwa n'ubuhoro se? Ndashaka icumbi. Icumbi ko hano ntanzu zikodeshwa zihaba se wa mugabo we? Oya n'ubundi ntabwo ari inzu yo gukodesha nshaka ahubwo nyine ndashaka uwancumbikira gusa. Uje gucumbika rero niba mwabinyemerera rwose mwancumbikira nanjye nkajya mbakorera akazi mutampemba wenda najya mbona akanya nkajya kureba aho nkorera udufaranga. Ego ko uyu muntu wamuhaye icumbi ko numva nawe wabyungukiramo rangwe. Oya biba bikomeye nyine. Ye mwatuza tugakomeza muraza kugira umwanya wo kubaza nyuma ngo nimuceceke twumve da nabi nyuma mutuze twumvikane ngo mutuze ngo mutuze twumve. Impamvu rero nge nkarandi manager wo kuri uyu murenge naje hano byabaye ngombwa ko manuka nkagirana inama namwe muri aka gagari kanyu. Ni byiza cyane rwose. Randi manager nukuruje kugira inama n'abaturage bo muri uyu mudugudu wacu twari tugukeneye. Nibyo rwose. Impamvu nyamukuru yatumye biba ngombwa ko mva ku murenge nkaza gukorana inama namwe rero nuko namaze kumenya ko hari abaturage bamwe na bamwe batishimiye ko serivisi z'ubutaka dutanga tuzibaha. Sibyo? Nibyo rwose. Ibyavuze nibyo rwose. Hari nk'abantu nzi bamaze ameza yo atatu yose basiragira baje guhutaka ahubwo ni benshi cyane. Nibyo koko birashoboka ko hari abantu bakeneye serivisi mu biro byacu bisindwa ubutaka ku murenge bagatinda kubona serivisi bakeneye. Uretse nibyo ahubwo uhagera ugasanga ntuhawe amakuru yuzuye nabyo bigatuma udahabwa serivisi mu gihe gikwiye ngo kuko umuntu atujuje ibisabwa. Nibyo kubera ko ntawe yamuhaye amakuru y'ibisabwa. Ibyo bibazo byose ndabizi ko bishobora kubaho ariko ku bijyanye n'amakuru ngira ngo ku biro byacu amakuru yose ajyanye na serivisi z'ubutaka abamanitse ku biro byacu. Kuki mwavuga ko nta makuru muba mufite? Ariko noneho naruno ariko se muyobo reka nkwibaze kuvuga ngo aba araho amanitse hariya uzi ko abantu bose ariko bazi gusoma. Ubu nanjye wambwira ngo ninjye kureba ibintu byose bimanitse hariya ku biro byanyu nkamenya iki koko? Wamenya iki waba babiri randi? Yego nosi yatawe nibyo koko kuba amakuru amanitse ku biro byawe ntibihagije ahubwo hakenewe n'ubundi buryo bwo kugeza amakuru arebana na serivisi z'ubutaka ku baturage. Ibyo muvuga se sibyo nakoze? Nk'ubu naje kugirana inama namwe kugira ngo mbahe ayo makuru yose mukeneye. Ariko mujye munaha baje babagana umwanya ubatega amatwi mu bibazo bafite kuko hari igihe uhagera ukabona ubishinzwe arimo arafunga ibiro ngo agiye kuri tele washaka kugira icyo umusobanuza
ati nta mwanya mfite uzagaruka ubutaha. Ariko nibyo kuko ni nabyo byose. Icyo nacyo kibangamiye abaturage baza gusaba serivisi mu biro byanyu bishinzwe ubutaka rwose. Cyane rwose. Okay. Murakoze cyane rero. Iyi kayi mfite nanditsemo ibibazo byose mwangejejeho. Imana ibahe umugisha. Aho bishoboka hose ndumva tugiye kubikosora. Mwabyumvise? Yego, murakoze cyane rwose. Murakoze cyane. Niko Felicia. Karame Busho. Ufite ikibazo cye? Ariko rero nanjye burya ikibazo Bushombe yabonye nanjye nakibonye. Nukuri ndabona Felicia n'ibitari sawa. Aha. Kuba ntabyishimiye byo rwose ntabyo mfite namwe mwabyiboneye. Bya kugendekeye bite se? Urabona twakomeje gutanga ibitekerezo nyine muri iyi nama igamije gutegura gutangiza kumugaragara ishuri ryo munsi y'umunyinya. Ariko wowe rwose urabona wibereye ahandi ntabwo turi kumwe. Hari ntabwo turi kumwe. Felicia. Tubwire ikibazo ufite rwose. Ni wa mushiki wanjye Mutesi ukomeje kunesha umutwe. Atese kandi Mutesi. Nk'abantu sinzi uko nayo babwira rwose. Tubwire rwose. Nyine ngira ngo ibibazo yaneje nabyo byanatumye numva ngomba gushikara iki gikorwa cyo munsi y'umunyinya no gutangiza kumugaragarira ishuri mama yasize atangije. Birumvikana byo. Nyirango namwe murabizi byabaye kuri mushiki wanjye Mutesi. Turabizi ntawe utabizi. Ubu noneho hari ibyo tutarimo kumvikanaho. Ariko byose umuzi wabyo ni imyifatire yatumye yishora mu mibonano mpuzabitsina bigatuma byari imburagihe. Yego disi nubwo umwana yabyaye yipfiri. Noneho reba na buriya burwayi bwe bwa fistile byamuteye. Ikirenze kuri ibyo rero ubu twatangiye kugira ibibazo tutumvikanaho mu rugo. Ibyo byose rero biba byanciye intege ugasanga nta mahoro mfite muri njye nkibaza impamvu Imana yatwaye ababyeyi bacu bombi ngasigarana inshingano zingoye. Ariko rero Felisiani ni ibibazo koko ntawe utabyumva. Ariko bihagararemo Kigabo sha niko bigenda. Yego rwose pe Felicia yihanga. Hagarara Kigabo. Kandi aho wumva ukeneye ubufasha bwacu Felicia, ujye utubwira rwose. Ujye utubwira rwose tumufashe. Biranguye pe. Mwiriwe yemwe. Mwiriwe. Ego mana. Bite Cedric. Ni byiza. Masane ko watinze kwihoza sera. Wahora n'ikisha, nicyo gihe mbonye. Ariko ndabona narangije da. Kungendereye ninjoro se namahoro Cedric. Sha, araga service narinje kugusaba. Ego mana. Hano mu rugo iwanje se? Ko service nsanzwe zitangira kuri salon de coiffure se. Ubu hano service naguha ni iyihe koko? Noneho byongeye kandi. Reba ni nijoro. Urabizi ko niko nta muriro tugira hano. Ariko serivisi nyine nahihuriye nizo muri salon de coiffure da. Ngo ni iyi serivisi ukeneye naguhera hano muhungu. Ndumva mwishakira nyine. Ngwiki Cedric? Niyo serivisi ngushakaho. Ngira ngo urabyumva nawe ariko. Ego mane yanjye Cedric. Kuri umwana wa mwana we urumva iyo serivisi nayiguha gute? Wahuzwa n'iki se? Gahore. Ko nzi ko usanzwe uyiha abandi. Cyongeye kandi ndumva ntari umwana kubera ko na Jack yajyaga yima. Reka. Ayo makuru ntiyazi se? Ndabizi. Ariko ngira ngo ni nabyo byamufungishije. Ikindi kandi urabizi ko iyo serivisi nyiha abantu bayishyura. Si byo se? Yego ndabizi. Kandi nanjye ndishyura. Ye? Ahubwo se nshobora kuza kurara. Nadina ko ntacyo avuze kuri iki cyifuzo cya Cedric. Naho mu kiganiro runana cy'ubutaha. Ikinamico runana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication ku nkunga ya USAID binyujijwe muri gahunda y'ingobyi activity na Aurora wihaze. Mukayikurikira kuri Radio 10 ku wa gatatu no ku wa gatanu saa 11 n'igice z'umugoroba. Ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri YouTube. Kwigeraho no kwandika ijambo Urunana Official maze ugatanga n'ibitekerezo. Uramutse kandi ufite ikibazo, igitekerezo cyangwa ubuhamya wifuza kutugezaho, wakohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri 0783 18 10 64. Mushobora kandi kunyuza ubutumwa bwanyu kuri paji yacu ya Facebook. Kuyigeraho no kwandika ijambo Urunana. Tubibutse ko tubagezaho ikiganiro gikubiyemo ibice by'Urunana mwumvise mu cyumweru. Icyo kiganiro tukibagezaho ku cyumweru saa moya n'igice za mu gitondo kuri Radio 10. Dusubikiye ikiganiro Urunana cy'uyu munsi naho ubutaha.